twongeye kubasuhuza twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wanjye wo gutungurwa dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Tugeze ku gice cya karindwi cy'iyi nkuru yacu. Niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukanye mu gice cya gatandatu cy'iyi nkuru yacu nari ngeze ku ishuri aho bari banyohereje kwiga mu mwaka wa 4. Nubwo nari narakererewe cyane nagize amahirwe banyemerera kwiga nubwo ntari nzi uko bizarangira dore ko bari bampaye kuba hanze y'ikigo nicumbikira. James yaramfashije kubona abo tubana kuva ubwo nongera kwishimira kwicara ku ntebe y'ishuri. Ese kuko bizarangira biti? Aya masomo Eddie azayarangiza? Azabaho ate? Reka dukomeze n'inkuru yacu gidito na tuwaje neza. Uwo munsi ubwo nasanze biga nasanze nsa n'ureba filime kuko ntari nakagira muri mood yo kwiga neza kubera ko nanone bari baransize byarangoye guhita njyana nabo. Ubwo amasaha yo kujya yarageze ba James bantegereza hanze tujya muri refectoire kuko saa sita nari nemerewe kujya mu kigo. Ubwo twahise tuzamuka tugezeyo bampa table yo kuriraho ngira amahirwe mpurirayo n'abandi bana bari bamaze iminsi 2 baje turisungana turajya. Dusoje ndasohoka mba ndi kumwe na ba James n'abasore 2 Jules na Patty twari butahane. Igihe cyo gusubira classe kigeze nasubiyeyo ariko umwarimu waruje kwigisha ahita nsohora kuko nta uniform nari nambaye mba ngiye kwiyicarira ku kibuga cya basket. Saa 11 zigeze tujya kureba ba James tujya gufata badge kwa animateur. Dusezera James turataha hari hafi cyane y'ikigo ntitwatinze mu nzira twagezeyo. Jules na Patty bari abana beza baranyakiriye mbafashe guteka turajya ubundi dutangira kwiganirira bambwira uburyo ikigo kimeze. Bigeze mu masaha akuze n'ijoro turasinzira. Ubwo mu gitondo kwari kujya ku ishuri bantiza uniform ndambara mfata amakayi make nari narasigaranye muri twakomeye twerekeza ku ishuri. Twagezeyo twanazindutse cyane mbanza kujya kureba James. Nasanze nawe aribwo akiva dortoir ahita njyana kantine twicara mu kumba ko yijya ahantu hatari umuntu n'umwe dutangira kwiganirira. James: none se mani Eddie kuza hano byaje bite? Ngewe kabisa nanjye sindabyumvisha neza gusa buriya kuri ngewe niyo nakuga igihembwe kimwe nakumva umutima utuje. James: humura bro, ahubwo se buriya wakuye he uniform? Ngewe Jules na Patty bantije tu. James: mfite uniform 3 ndumva naguhimwe. Ngewe ngize amahirwe ahubwo nashakaho kuba mu dufaranga duke nari nsigaranye harimo twatundi wampaye. Ikibazo mfite ni matera n'utundi dukoresha nakenera. James: bro komeza usenge nari navuganye na papa mubwira ko bansabye andi mafaranga nshaka ko yayama akabari dukoresha ubuzima bugakomeza. Ngewe: none se bro urumva ubeshye papa wawe kubera ngewe akagwa amafaranga twebwe twabigiriramo amahirwe? James: oya papa nta byinshi agira pfa kuba namubwiye rwose humura kandi nanjye nuko nabanje kubitekerezaho. Ngewe: bro uko byagenda byose byitwaremo neza sinshaka ko umubyeyi wawe gutakariza icyizere kubera ngewe. James: umurawana papa aranyizera. Ubwo tukiraho sinzi uhamagaye James kuri telefone yunama munsi y'ameza aritaba barangije ahita nkura mu ntoki. James: bro uzanye amahirwe tu papa yise yemera ngo aranyuriza amafaranga nimugoroba. Ngewe: yeye bro sinabona uko ngushimira gusa urakoze cyane. James: ishimwe ryanjye no kuzabona urangije tu. Ngewe: bro birekura ariko. James: tuzarurwana nta rugamba ruba ruto kuba wafashe icyemezo ukaza kandi nta kintu na kimwe ufite asanga Imana izi uko bizagenda. Ubwo bahise basonera kujya mu ishuri duhita dusohoka James ajya muri class ye nanjye njya mu yanjye nako haje nyinshi. Sinarambuye ahubwo numvaga nta mwanya na muto twahagarara. Saa sita zageze vuba tujya kujya twavuyeyo njye na James, Patty na Jules tujya mu kibuga cya basket kuba twiganirira. Amasaha yo gusubira muri class aragira duhita twinjira. Nimugoroba twavuye muri class nsanga James afite uruhushya rwo gusohoka duhita dutahana. Tugeze hahandi twabaga njye na ba Patty nkuramo uniform ubundi njyana na James mu mujyi mu Ruhango anyura kuri mobile money abikuza amafaranga ntamenye neza ubundi tujya gushaka inzu hafi y'ikigo. Ubwo Jules yatubwiye ko hari inzu bari barabonye ariko bagasanga ari nini kandi iri mu gasantre kari hafi y'ikigo kandi bataranashakaga kuba muri centre. Ubwo duhita tujya kuyireba dusanga itanahenze cyane yari inzu isa nkaho bacururizagamo ifite icyumba ndetse na stock.
tubajije baduca amafaranga 15,000 ariko dukomeza kwinginga bemera 10,000 duhita twishyura. Tumaze kwishyura duhita tujya kugura utundi tuntu keretse matera bajije bari baranyemereye kuko bari bamaze iminsi baguze indi nini. Twavuye kugura udusahane n'udusafuriya, James aradusezera ahita asubira mu kigo bapati baranyemura. Ubwo ntangira kubaho ubuzima bwa ghetto. Mu gitondo nkajya ku ishuri nkirirwayo, navayo rimwe ngaca kwa bajire ngataha ngiye kuryama, cyangwa rimwe na rimwe James akahansanga iyo yabonaga uko asohoka. Ubwo nakomeje gutekereza, nakwitegereza inzu nabagamo nkabona nini cyane, numva sinzi ibitekerezo binjimo byo kuba nacururizamo, ariko kuko nari mfite udufaranga tutageze no ku 8,000 by'amanyarwanda kandi naragombaga kwishyura minervari yose ndetse nkanajya mfata na James kwishura inzu. Nubwo ntacyo byari bimutwaye, ariko nanone mu buzima ni ngombwa gufatanya. Ubwo numva ngize imbaraga zo kuba nashaka minervari uko byagenda kose. Natekereje ikintu najya nkora mu gitondo ndetse nimugoroba ntashye. Ibitekerezo bihuriza kuba nagira ka kantine gato k'icyayi n'amata n'amandazi. Birumvikana ntibyagomberaga amafaranga menshi cyane. Ubwo icyari gisigaye kwari ukubibwira James akampa ibitekerezo bindi. Ubwo nimugoroba basuniye gutaha, nasohokaye na James mu kigo asa n'ugiye sport nk'uko yajyaga bigenza. Duhita twijyanira yeto tuba twiganirira, ari nabwo namubwiye igitekerezo nari mfite ndetse ahita byakira neza. Dufatanya no gukora urutonde rw'ibyo twakenera. Tubisoje tureba amafaranga twari dusigiranye dusanga birahura neza n'ibihumbi 20. Nzana bya bihumbi 8 nari nsigaje imbere n'inyuma. Ako kanya duhita duhanagura intebe zari zirimo, dukora n'isuka aho hose. Turangije James aca asubira mu kigo, nanjye ndateka ndarya ubundi ndaryama. Mu gitondo nazindukiye ku muhanda ahantu nacaga njya ku ishuri. Hari agasoko ngo utwangombwa twari twanditse. Njye na James ndagaruka mu kuza ngira amahirwe mpura n'umusore wari uhetse amata ku igare. Ndamuhagarika musaba ko bishobotse yazajya nzanira mu gitondo na nimugoroba. Ntiyandusha ahita yemera. Ndakomeza ngeze aho nitaga mu rugo. Icyo gihe nditegura njya school ariko habuze gato nari nkerewe. Sasa nk'ibisanzwe nabaga ndi kumwe na James, Gilles na Patty. Tujya kujya tuvuye tujya ku kibuga cya basketball tuba twiganirira. James mubwira ko nimugoroba ari gutangira akazi. James arabyishimira cyane. James, umva Patty nawe Gilles twatanye business kwa Headman, mwiteguye gute? Gilles, nakabari se? Patty, turabimena amazi tu. Njyewe Gilles, ntabwo ari akabari bro, ni kantine tu. Ndashaka kuzajya mbatekera icyayi nkabaha n'amandazi ya karite. Gilles, mani, nyamara uno mwana afungutse mu bitekerezo. Hariya ahantu wajya ubona abakiriya. Patty, nzaguhombya ahubwo njyewe. Twese twasekera rimwe ariko wabonaga uretse blague zabo bari badushyigikiye. Bidatinze amasaha yo gutaha yarageze, tuba dutahanye na ba Gilles ngo bajye kumfasha gutaha kantine ngo kuko James atari buboneke. Ubwo twageze hahandi nabaga nsanga wa musore w'amata yahantanze. Arayampa ubundi ndakingura ntuma ba Patty kundangura amandazi n'isukari. Cane mbabura nteka icyayi. Hashize akanya mbona ba Gilles bazanye n'undi musore bambwira ko aje kuhareba ngo azajya nzanira buri gitondo amandazi. Numva ndabikunze. Ubwo abantu bakomeje baza kureba aho hantu hashya bakongera bakagenda. Muri ako kanya icyayi kiba kirahiye. Ba Patty nibo banyoye icya mbere bajya n'amandazi, nanjye barangurira ubundi barishyura kantine itangira gutyo. Uwo munsi nta bakiriya benshi nabonye, gusa naraye ncuruje 200. Numva ndishimye kabisa, nkomeza gusenga Imana ngo izadufashe. Ubwo byageze nka saa 3 mperekeza ba Patty, ubundi ndagaruka ndaryama. Mu gitondo naramutse nteze icyayi saa 11:15 za mu gitondo. Zagiraga natangiye gukora ngacungana n'isaha ku buryo saa 2 nabaga nicaye muri classe. Ubwo iminsi yari icumye abantu barahamenya, cyane cyane abanyeshuri ngo bazaga kureba Edu umunyeshuri ucuruza icyayi muri centre. Njye nkabigiramo amahirwe yo kubona abakiriya. Nakomeje kugira ibyishimo. Ubwo natangiye kujya ncuruza cyane nk'ibihumbi 5 ku munsi. Nabara nk'inyungu nkabona ni nk'ibihumbi 2 kumva birimo neza. Rimwe byarantunguraga nkanayarenza nkumva courage ziriyongereye. Ukwezi kwashize nishyuye inzu ndetse byageze mu gihembwe hagati narishyuye na minervari yose nari nsigaje. Nta cyadushimishaga njye na James nk'icyo. Ubwo igihe cyageze cyarageze turazikura turazirangiza. Noneho nkajya nkora umunsi wose.
James nawe yakurushya ko atashye yiyizira hahandi nabaga tukajya twibanira. Aho ho numvaga nuzuye impande zose kuko twirirwaga muri story nyinshi cyane, ndetse iyo Jules na Patty bazaga byabaga ari akarusho, noneho ntitwaryamaga. Igihembwe cyageze gutya kiba kirarangiye, tujya gufata birete, bamaze kuziduha dusanga twatsinze, ariko njye ntibyari cyane kuko nagize amanota 60% gutyo niba nibuka neza, mu gihe nari nk'uwa 25 mu banyeshuri 40. Gusa byaranshimishije kuko nari narakoze uko imbaraga zanjye zanganaga. Twavuye mu ishuri tujya kwa Chez Eddie muri centre, twiyicarira ku dutebe hanze ku kabaraza kuko nta bakiri icyo gihe nari mfite. James, bro, none se waretse tukazamuka tukajyana mu rugo i Kigali ko nta kibazo, noneho tukazagaruka hano tuvuye vacances tugakomeza? Jewe bro, byari byiza, numvaga nanjye byambera byiza rwose, ariko twaba twirengagije ko igihe gitaha hari byinshi dukeneye kandi bizadusaba amafaranga. James, bro, amusuri kabisa. Rega buriya mba numva nta gusiga, mba numva nawe wazi tukabaho nk'uko mbayeho. Njyewe ndabyumva kandi Imana yakwihereye umutima mwiza, humura ndahari kandi nzi ko ntari jyenyine. James, noneho rero reka nkandagire njye mu rugo. Njyewe nibyo bro, uzansuhurize dadi wawe na mami ubabwire ko babyaye umusore w'umwana mwiza. Twese dusekera rimwe. James, ahubwo bro, ngiye kugusigira aka gatelefone, nzababwira ko nakubiswe nkakagurisha, ubundi bampa kandi tujye tuvugana. Njyewe ubu ngiye gutunga phone se bro? James, yego rwose ugomba kwitunga kandi ntunzaneho bya bindi byo kugirira imbabazi papa ngo nzaba mubeshye. Emera ugafate nawe ube mu isi tubayemo. James yabivugaga ari nakakuramo simukadi, ubwo naratekereje gato, ariko mbona ibyo James yakoze ari byo byinshi kandi buriya guca intege umutima mwiza si byiza. Burya umuntu utanga afashwa n'uwakira, kuko uramutse utanze ntubone uwakira uhita ubika kure kandi ugatekereza byinshi. Ubwo nahise ngafata, arangije akura mu kiganza, ndakinga mutwaza bage tujya gukatisha tike. Tuvuye tujya kugura simukadi yanjye, mubwira ko ndapimanye nagere iwabo nkamuhamagara. Ubwo imodoka yarayuriye, nanjye nsubira Chez Eddie muri centre, ndafungura nkomeza gucuruza. Nimugoroba nka saa moya nibwo nahamagaye James ahita anyitaba yihuse, ubanza narahamagaye yakanze yesi. James, Eddie, bimeze gute se mwana? Njyewe ni sawa kabisa. Wageze mu rugo se? James, sana. Ubu bari kumpa ibisosi n'ibinono ngo narananutse. Njyewe nibyo bro, enjoy. James, ahubwo nibagiwe, hari akana k'akanyarwanda kazi k'imico myiza twamenyaniye muri bisi, none nabuze nimero yako kuko nta telefone ari mfite. Njyewe bro, urashaka kazagende nk'akadete se? James, winyibutsa akadete sha, niyo mpamvu nsigaye nitonda. Njyewe James yitonze njye nahita mbishusho. James, ndi kubyiga bro, sinzi niba nzabishobora, ahubwo mu kanya mfite gahunda iremera ndaza kukubwira. Njyewe nta kibazo bro, nagiraga nkubaze niba wagezeyo turongera. Naramusezeye ndakupa ubu guhera uwo munsi kuko nishimiye kuvugira kuri telefone, nubwo nari ntunze nimero imwe gusa ya James. Akenshi niwe twavuganaga, n'abandi babaga bibeshye nimero akaba ari njye bahamagara. Ibihe byakomeje kuba ibindi, vacances zirarangira, abanyeshuri bagaruka iwabo at school. James ubundi tukiga twakome yajyaga aza akererewe, ariko noneho yatangiye kuza aza kare. Umunsi yajeho yahise ansanga muri centre, atungurwa no gusanga kantine yarabaye kantine kuko nari narongereyemo utundi tuntu tw'utuji, sambusa n'ibindi. James yarishimye nubwo yajyaga bihisha, ariko uwo munsi narabibonye. Ubwo twaricaye turaganira cyane, dore ko twari dukumburanye birenze. Twavuga kuri stories ze z'i Kigali, tukaza mu gasantre tugakata tugasubira mu bihe bya kera twakome. Mudu yari nziza pe. Ubwo tukiri aho hari umwana w'umukobwa wari wambaye uniform yo ku kigo cyacu, ariko nibwo nari mubonye. Ubwo James nk'ibisanzwe yari yamurangariye, uwo mwana arakomeza araza ashyira bage kuri comptoir yari ihari, nanjye ndahaguruka ngo mwakire. We, mufite amata? Jewe dufite amata meza,
icyayi, ji, amazi, sambusa n'ibindi. Ndakomeza ndavuga, nahagaritswe nuko yasetse cyane, nibaza icyo asetse ndakibura hashize akanya. We ahwi, none se wabaye umbikiye bage nkaza kugaruka mu kanya? Cyewe nta kibazo kiriya. Ubwo yongeye gusekamo gato ahita asohoka n'ingendo nziza yatumye James ahaguruka akajya guhengereza mu muryango kugeza aho yarengeye. Njyewe ariko bro, kweri nawe uranshimisha, ubwo kwihangana bikaba biranze rero. James Eddie, uriya mwana mugabiye sine yanjye izajya imukamirwa. Uzi ko igihe yaziye ntigeze mpumbya, namurebye amaso yanga kumurekuza. Njyewe gusa ni mwiza byo, uriya mwana w'umukobwa nta kimana n'ababyeyi be batamuhaye. James, ahubwo Imana imfasha agaruke nongere nirebere. Njyewe none se urabona ndasize bage hano? James bro, uzi ko nataye umurongo? Ubwo twakomeje kuganira ku mwana Imana yihereye uburanga butangaje wari uje kubitsa bage. Hashize akanya tubona aragarutse, ahubwo yanasanze tumuvuga habuze gato. Duhita duceceka, James atangira kwiririmbisha ko turirimbo twa fake. Ubwo umwana w'umukobwa yahise yicara mu nguni hirya, nanjye njya kwakira umukiriya. Jewe, mwahisemo gufata iki? We hajya ngo mufite iki? Jewe, dufite amata meza, icyayi, ji, amandazi, sambusa n'ibindi. Navuze ibyo mbona yongeye guseka cyane, ntangira kwireba ngo ndebe ko wenda nahindurije nk'umupira, ariko nsanga nta kibazo. Ubwo umwana w'umukobwa ahise ambwira, we mwana yanjye nzanira ji basi. Jewe, n'agasambusa se? We oya. Jewe, none se murafatisha iki? Nako mumbare nanibagiye ko murafatisha amaboko. We ariko we wambabariye ukareka kunsetsa koko. Jewe, yo mwihangane nako mumbabarire. We nta kibazo, ngaho zana na sambusa 3. Ubwo nahise ngira vuba vuba nzana ji ndeba n'agasahani nshyiraho sambusa 3, ndaza nshyira ku meza. Ubundi nsubiraho nari nicaye njye na James. Hashize akanya tubona arahagurutse azanye ka gasahani kari kariho sambusa. We mwakire dusangire. Ubwo njye na James twaguye mu kantu turarebana, ubundi buri wese afata kamwe turamushimira asubira aho yayiyicariye. Ubwo hahise haza abandi bakiriya benshi b'abanyeshuri, mu byo kwicara ntangira kubakira, basa nkaho bagabanutse. Wa mwana w'umukobwa wari wambikije bage arahaguruka araza arambwira, we wakoze cyane, ngaho mpa bage ngende. Njyewe, namwe murakoze, muri abakiriya beza. We kugira ibyubahiro birenze. Njyewe sinzi ubanza ariko navutse. We ni byiza, none se ufite telefone? Njyewe, yego. We wantije gato se? Njyewe, nta kibazo. Ubwo nahise muhereza kagafone kanjye. Hashize umwanya barayinsubije, ntungurwa nuko basidahamagaye cyangwa ngo yohereze message. We murakoze. Njyewe, namwe murakoze. Ubwo nahise muhereza bag akura mu mufuka, akuramo akanoti k'igihumbi arampereza, nanjye nari mu musubize 300. Ndunama ngo nshake ibiceri, aho mbiboneye mbimuhereje ansubiza aseka inseko nziza cyane yoroheje irimo n'udusoni duke. We humura tuzayahereho ubutaha. Mbega amahirwe atangaje kuri Eddie. Uwagira inshuti yagira inshuti nka James pe. Uyu mwana w'umukobwa se mama, kubaho kwa Eddie sibyo? Ubu se mama amashuri azayarangiza? Ntuzacikwe n'igice cya 7 cy'iyo nkuru yacu umunsi wanjye gutungurwa. Muduhe ibitekerezo byanyu kuko ari ingenzi kuri twe. Mutubwire ko mukomeje kwakira inkuru dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Niba waracikanwe no kureba ibice bibanziriza iki, wabisanga kuri iyi channel yacu. Kugira ngo izi nkuru zikomeze kugeraho mu bambere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Jina Redona tuwaje neza, ibihe byiza.